Mu bihe byashize, APR yari imenyerewe kumara iminsi irenga 2 abafana batishimye. Iyo itsinzwe cyangwa inganyije, isubiza amaso inyuma vuba, igahita isubirana. Ariko ubu hari akantu kari gutuma abafana bibaza ibintu byinshi kuri iyi kipe. Nyuma yo kunganya na Kiyovu igitego 1-1, umutoza Abderrahim Talib yavuze ko imikino myinshi yegeranye ariyo ntandaro yo kugabanuka k'umusaruro. Yagaragaje ko gukina umukino wa gatandatu mu minsi 10 bishobora gusigira ikipe imbaraga zihagije. Ariko se koko ikibazo ni imikino myinshi gusa? Ubundi APR yanganyije na Bugesera 2-2, itsindwa na Al Hilal 2-0, none yongeye kunganya na Kiyovu. Mu mikino 5 iheruka yatsinzemo umukino umwe gusa. Ibi si ibisanzwe ku ikipe imenyerewe gutsinda no gutanga ubutumwa bukomeye mu minsi mikuru ya shampiyona. Abakinnyi bo hagati nka Leonard Sekiganda, Ruboneka Jean Bosco, Dauda Yussif bakomeje gukina buri mukino, nta rotation ihagije igaragara. Ibi byatumye imbaraga zigabanuka, cyane cyane mu gice cya kabiri cy'umukino. Iyo umukinnyi akina kenshi, umubiri urananirwa, ibyemezo bifatwa nabi, kwizera kuragabanuka. Taribu yagaragaje ko ba rutahizamu bahusha amahirwe menshi, bigatuma batangira gushidikanywaho. Kandi mu mupira, iyo rutahizamu atangiye kwibazwaho byinshi, umupira ugera imbere y'izamu akawureba kabiri mbere yo kurasa, amahirwe aba yararangiye. Ibi byerekana ko ikibazo atari imbaraga gusa, ahubwo harimo igitutu mu mutwe. Iki ni ikibazo gikomeye. APR ifite amazina akomeye, ariko se ifite abakinnyi bashobora gusimbura abandi mu rwego rwo nta rwego rugabanutse? Kubura kwa Niyomugabo Claude kubera uburwayi no kohereza Ishimwe Pierre gukora imyitozo mu Ntare byagabanyije amahitamo y'umutoza. Iyi kipe ifite irushanwa rikomeye mbere yayo, ndetse harimo abantu benshi bari kuri bench, idafite abakinnyi bafite urwego rungana n'ababanza, imikino yegeranye, kiba ari ikibazo gikomeye. APR iri ku mwanya wa kabiri ku rutonde, inganya amanota na Al Hilal, ariko zigatandukanywa n'ibitego. Ibi bivuze ko buri nota rifite agaciro gakomeye. Umukino wa Polisi uzaba ari nk'ikiraro. Niba APR itsinze, izagarura icyizere n'umwuka mwiza mu rwambariro, ariko niba itsinzwe cyangwa inganyije, igitutu kiziyongera ku bafana batangiye gusaba ibisubizo birenze amagambo, nyine ni ukuvuga ibikorwa, harimo no kwirukana Abdel Tarim. Ubundi abasesenguzi bagaragaje ibintu bikwiriye gukorwa muri APR, yuko ari ugukoresha rotation kurushaho, gukora video analysis nk'uko Taribu yabivuze, gukomeza gushyigikira ba rutahizamu mu mutwe no gushyira imbere discipline n'imbaraga mu minota ya nyuma. APR ifite ikipe n'amateka n'igitinyiro, ariko umupira wa none nubaha amateka, uha amanota abatsinda. Ibi bihe APR irimo bishobora kuba ibizamini by'igihe gito cyangwa itangiriro ry'ibibazo binini. Byose bizagaragarira mu mikino iri imbere. Ikintu kimwe gihari ni abafana ba APR ni ntibamenyereye kurebera gusa, bifuza ibisubizo. Ese Taribu azabasha guhindura iyi nkuru irangira ari iy'itsinzi, cyangwa turimo kureba ihinduka rikomeye muri shampiyona ry'uyu mwaka? Iminsi iri imbere izabigaragaza. Utagenda udakanze like, subscribe, umbwire nawe uko ubyumva. Uyu Abdul Talib bamwirukane cyangwa bamuha andi mahirwe n'umwanya yubaka ibintu bye neza? Duhurire muri comment.